Ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV uno muhungu w'abanyarwanda jiskizo amipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore ni ya topic y'aba diaspora ngarutse ari kumva uko bwije nuko bukeye buri munsi bitewe n'ukuntu bagenda nkora nyina ama topic menshi cyane abantu bagenda bamiriza idea bagenda bambwira ati jiskizo nakuzakavuge so uyu munsi ndagira ngo ngaruke ku kintu bita isuku ku ba diaspora isuku ndi buvuge sindi buvuge ku isuku y'impeto kwa zidatesiraje ndashaka kuvuga ku isuku yo ku mubiri uyu munsi nshaka kwita ku kintu bita isuku ku ba diaspora hari complaining nyinshi cyane zimaze kungeraho zivuga ziti erwa jiskizo wabipanga tugirire impuhwe utubwirira abana b'abakobwa ba diaspora nibajye biyuhagira bajye bagerageza ibishoboka byose pari kwa ndani kwa chini, kwa ara mgenji, bahoze neza, banahu nyuguze, baze kuva muri dushe hana kamutsi. Bitewe nuko, abantu bose ngo bamaze kugenda bahura nabo, bagenda bahura n'icyo kibazo, cy'agahumuro katari keza, ukibaze, uyu muntu ntagajya yitawaza, uyu muntu bimeze bite kahumura nk'isumbirije. Icyo ni ikibazo abantu bambwiye kandi urumva abantu babimbwiraga bose babivugaga bababaye ntabwo babivugaga bishimye bavugaga bati rwose uvuze kujya gusanga uhuye n'umwana w'umukobwa ugasanga arimo arahumura nk'urukweto cyangwa igisebe cy'umuvunzo urumva ni ikibazo sinzi ariko nimba murumura byumva neza urumva ari igihe umuntu yigaragaza ko ari umusirimu asiga avuga ibyongereza bya I don't know. Ari kugerageza muko uje woga unanyuze yisuime humuke hamere neza dore ni mujya munagenda na za moto ni mujya mugenda n'amaguru ariko mugerageza ibishoboka byose isuku ya pare kwa ndani kwa chini kwa arabwenge mugerageza ibishoboka byose ujuva muri dushe babyimba yawe imeze neza babyimba imeze neza ukanamekinga shuwa neza ko nibura umwana w'umukobwa nka gatandatu ku munsi ubugomba kunyuguza haraha hari abantu byo ugasanga umuntu ahumura nk'urukweto rw'umukinnyi washaje nabyo ni ikibazo impamvu babivuza ahangaha uyu munsi naganiriye n'abasore benshi barambwira bati jeskizo wamipanga iki kintu ntuzagende utakivuze n'utakivuga uzabura ikibwa kandi sinshaka kuzirwa ikibwa mugerageze ibishoboka mwaba diaspora mwe hariya hantu mujye muhoza munahunyuguze munahakamure muve muhumutse sinshaka kubivuga wenda mu mazina neruye cyane hari ukuntu abantu bamaze iminsi bananyiyama banyibasira ngo jeskizo wamipanga ngo hari igihe ngo uvuga ngo content nziza ngo ariko ngo twaba twicaye muri salo tukumva buvuze cyaba byimba mu mazina oya uyu munsi ndagerageza ngoragoze rwose kugira ngo ibi bintu mujye munabirebera muri salo buri wese ufite icyo kibazo erega hari n'ukuntu ushobora kwicara wenyine ubwawe ugakoza agatoki n'ubundi ni gahunda yawe ukihumuriza ukumva niyo byatangiye kongera kumera nk'ikimoteri cya ruviri urongera ukajya muri dushe ukongera ukatawaza neza cyane ukanavayo wumutse iyo uvuye amazi akijojoba n'ibiki byose bihita bigenda bigahita byivanga n'intuza n'ibyunzwe bikongera bikarekura bikamera nk'igisebe cy'umufunzo so mujye mugerageza ibishoboka byose mwo kabyaramwe mwabana abakobwa mwe uko mwambaye neza mugaragara neza mufite amatelefone meza munagira isuku ya kwa ndani kwa chini kwa arabwenge sinzi niba turimo turabyumvikana ibyo bintu mugerageza ibishoboka byose abahungu bambwiye ati rwose gerageza ubivuge twe twarananiwe kugira ngo tuzabone ngo tugire amagambo cyangwa se na mwana w'umukobwa kumva ko nyine urimo uramumenaza gerageza ubivuge so ndimo ndagerageza kubivuga ni sensibilisation n'ukugira ngo abantu dukomeze tubeho mu buzima bwiza naganiriye n'abazungu barambwira bati ngewe rwose impamvu buriya nakunda abakobwa b'abanyafrika ni ukubera ko gahunda ya hariya ngo ni nk'ifi ibihumura nk'ifi urumva rero ni ikibazo mu ba diaspora harimo ibyiciro bibiri harimo aba diaspora babaye Kigali abo ngabo bajya hanze ku ma green card cyangwa se ku bundi buryo wenda ngo baramudeclare byagenze bite hari n'abagenda nka kumukuntu ba medi bagiye akagera muri Amerika agacika ndabonye n'abacenari nabo baracitse n'abandi barimo baragenda bacika gutyo gusa
urumva bari mu kategori bye hari none nabaturutse nabaturutse mu nkambi sasa aho ngaho yo hano ngomba kwibanda aho gatoya so hari ukuntu umuntu aho yarakuriye mu nkambi umuntu yabonye urenze cyangwa se wenda usobanutse cyane kuri we akabarinde akabari umuntu aruvuye Kigali nabwo akanyaza amubwira ngo ibintu bibera Kigali abimubwira akajya bibona nka film akava straight mu nkambi ahita ajya hanze uwo muntu kugira ngo isuku ye ibe 100% hari ukuntu bitagenda neza so abo ngabo rero niho magira ngo mpumuremo gaje urumva abanyakigali hari ukuntu ujya no kwiga ku ishuri ukajya wumva nyina abandi bakobwa arimo arabiganira cyangwa se wenda abasore arimo arabiganira biserezanya mu kuntu ukavaho ngaho nyine nawe ugatoraguye ariko abandi we niba we ndimo nagerageza ibishoboka byose kugira ngo ibyo bintu tubikemure tubikosore ntabwo nzajya nza ahangaha buri munsi ngo umere nk'umuntu urimo urabwiriza amere nk'umuntu urimo aragera gute nta n'abahereza inama ubyange ubyemere ndabizi neza ko guhera uno munsi hari abakobwa bari butangire kwigengesera bari butangire kwisuzuma niyo mpamvu ya zino video abasore sasa rero nabo bambwiye bati byabikwete umwirwo mwambara ngo by'amadorari 200 by'amadorari 400 mujye mugerageza ibishoboka byose mwoka byarama amasogisi mwambariramo mu ya Messi ngo hari ukuntu umusenzi yinjira mu nzu bikaba ngombwa ko wamubwira ngo ukuramo inkweto cyangwa se nawe ukinje nyine mu nzu bisaba ko ukuramo inkweto umusenzi akanga kuzikuramo agahera hanze cyangwa se akinjiza kuri tapi y'abandi akinjizaho n'ibikweto kubera iki arabizi neza gahunda afite mu maguru ni ikibazo wagira ngo ni ikimoteri bari duhi urumva rero mujye mugerageza mu basirimu ubusirimu ntabwo umuntu abuvukana ubusirimu umuntu arabwigana ubusirimu umuntu arabwigana ntabwo ubusirimu umuntu apfa gusa kugunyira ku musirimu gutya ni ibintu wigana ukabikorera uganyira ukagenda ubana nabyo ariko sinzi niba turimo turajyana so mugerageza ibishoboka byose mwigengesere mu buryo bushoboka bwose ubusirimu kandi kugira ngo ubugire muri wowe bisaba none kwitanga ntago ari umuntu kweze upfa kuba umusirimu bisaba kwitanga so mugerageze ibishoboka byose mwaba diaspora mu cyane cyane Kigali Kigali ho iyo mugiye yo barabasotora mwari goryo barabasotora biteye ubwo bura nuko mu mutabizi nuko kugira mu mwajya twa 2500 twa 2300 ukagira ngo abantu hagwe mwara gusotora ariko barabasotora shaho barabasodora bitama niyo mpamvu nyine reba barimo baragenda banyibutsa udutopic ibyo ndi buganire ibyo ndi buvugeho kubera ko aba basotoye kare cyane akavuga ati ngiyewe rero wako nyina ngurira ntabwo nabona ukuntu mbimubwira ariko reka nzabihereze ngiye kwizo amipanga bivuge wenda bakwiture ndiko bimeze mwaje mafu wandakarira utandakarira je mafu ariko icyo mpfa gusa nuko mba nabagejejeho ubutumwa abantu baba bampaye mugerageze ibishoboka byose mwaba diaspora mugerageze kuba basirimu apana ubusirimu si muri telefone nziza ya iPhone 13 wamanukanye ubusirimu si mu bikweto bya 400 urimo uravuga ngo ni bikweto bya 400 wamadorari 400 ubusirimu si kuvuga ngo wagiye ngo janye abantu muri restaurant cyangwa se wabaguriye amayoga ubusirimu ni look yawe uburyo ugaragaramo uburyo ubuhumuramo ubundi abantu bo muri Afrika baba bizi neza ko niba umu diaspora yaje baba bizeye ngo kumva gaparufe gahumura kadanje baba bizeye kumubonana utuntu twa leaks utuntu nyine niyo twaba turi cheap ariko utuntu turi tumeze ukuntu nyine dufite estetike ukuntu agasaha keza agasentire keza agaparufe gahumura utundi tuntu nyine nibwo busirimu ariko apana kugira ngo ube umeze nk'umuntu wo mu ibireshi rya Ruhengeri nabwo akaba kurusha isuku ndetse no guhumura akagana ugende mukite hari na parfait zindi ntago ari parfait na madio dore mu kwaha upiriza mu kwaha ku buryo ushobora no kugera nk'ahantu ukabwira umuntu muri botike ngo meza kiriya kintu umuntu yakuvana mu kwaha kwa gato okay okay ara mu refresh nicyo kintu bagira ngo bahumure mwa bigorya mukorera amafaranga menshi mugerageze rero mujye mu saving ariko muna saving kutundu tujyanye n'isuku isuku buriya nicyo kintu cya mbere kigaragaza umuruka ari umusirimu n'ayo masogisi yayo mujye muyamesa kandi ugomba gutunga amasogisi menshi ibintu by'imipira rero mwambara mwa diaspora
mujye mugerageza ahangaha ntiyakagihazamo ibintu by'ibizinga. Ibintu by'ibizinga byahindutse ibintu by'imihondo bahangaha mu kwaha nabyo bigaragaza ubusirimu buke. Sinzi nimba turimo tumvikana. Iyi ni kasuku media TV. Tuwa muhungu wa banyarwanda jisikizo wa mpangi chojiri muhungu wa umami wa wogore. Mwini na misi wa mazimisi wa itapade kompleksi. Sinzi mambu nchaka kuza mazimambu. Basigeba itapade kompleksi. Saliko ni nyiminyanza hayo wa mgire. So mukwane subscribe changa mururiri.